kubasobanurira kuko mwahawe kumenya ubwenge bw'ubwiru bw'Imana ngo ariko abo hanze ntabwo bafite ubwo bubasha, ntabwo bafite izo mbaraga zo kumenya ubwenge bw'ubwiru bw'Imana. Ngo niyo mpamvu bamwe batazabyumva abandi bazabibona ntibabashe kubisobanukirwa, ariko mwebwe mufite ibanga ryo kubasha kubisobanukirwa. Abantu turabashuhuje abadukurikiye, abakurikiye Mukakarangwa TV. Amahoro y'Imana nabane namwe. Twongeye kugaruka imbere yanyu tubazaniye ijambo ry'Imana, turagira ngo rifashe umuntu wese aho aherereye yumve yuko imbere y'igihe atariho nyuma y'igihe, yumve ko icyo Imana amushyiriye ku isi igomba kugisohoza, kandi umuntu wese wari ubona ko adafite ihumure yumve ko tumuzaniye ihumure. Reka dutangire dusenga Imana. Turagushimiye Uwiteka, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro by'abakwizera. Mana uri umutabazi, izina ryawe nirihimbazwe. Watubereye Imana igihe byari bikomeye, watubereye Imana igihe tutabonaga inzira, watubereye Imana mu byiza no mu bibi, watubereye Imana bwije ku manywa, watubereye Imana izuba riva imvura igwa, buri munota hose utubera Imana igihe cyose warakoze. Rero turi imbere y'amaso yawe, turagushimiye uburinzi bwawe, ndetse turagira ngo wongere utwiyereke muri iyi minsi, we hafi cyane y'umuntu wese. Mana turasenze ngo tugiye kumva ijambo ryawe, ururukire kubana natwe, ururukire kutugirira neza, ururukire kudusobanurira, ururukire kutuganiriza, kandi umuntu wese ugera aho umuvana n'aho umushyira. Urakoze urakarama, mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa, amen. Warahabaye Mana, warahabaye, warahabaye Mana, warahabaye cya gihe, warahabaye Mana, warahabaye, warahabaye Mana, warahabaye cya gihe. Tugiye kugera mu gitondo cyiza, dusigiye isi y'umwijima, tuzabona Yesu n'abamarayika, tubone na Data wa twese. Tugiye kugera mu gitondo cyiza, dusigiye isi y'umwijima, tuzabona Yesu n'abamarayika, tubone na Data wa twese. Nta zuba ribayo kandi nta n'ukwezi, kuko nta nijoro ribayo. Yesu umwami niwe tabaza ryaho rihora rihamurika. Nta zuba ribayo kandi nta n'ukwezi, kuko nta nijoro ribayo. Yesu umwami niwe tabaza ryaho rihora rihamurika. Tuzagenda genda mu mihanda myiza, itatswe n'izahabu gusa, amarembo yaho ni maragarita, inkike zaho ni yasipi. Tuzagenda genda mu mihanda myiza, itatswe n'izahabu gusa, amarembo yaho ni maragarita, inkike zaho ni yasipi. Nta zuba ribayo kandi nta n'ukwezi, kuko nta nijoro ribayo. Yesu umwami niwe tabaza ryaho rihora rihamurika.
ihangane turi hafi kuruhuka twigerera iwacu mu ijuru nta ndwara zibayo nta rupfu rubayo ni ukwibera mu mwuka gusa ihangane turi hafi kuruhuka twigerera iwacu mu ijuru nta ndwara zibayo nta rupfu rubayo ni ukwibera mu mwuka gusa ni ukwibera mu mwuka gusa ni ukwibera mu mwuka gusa ni ukwibera mu mwuka gusa. Amina. Haleluya. Tunejejwe n'Imana aka kanya turirimbye umuririmbyi uvuga ngo ihangane. Haleluya. Turi hafi kuruhuka. Haratubwiwe n'umuririmbyi ngo nta rupfu rubayo nta nubwo habaye indwara. Haravuga ngo icyo gihugu ngo ni ukwibera mu mwuka gusa. Haleluya. Mu isi turi guhura n'ibibazo, turi guhura n'uburwayi butunguranye, indwara z'ibyorezo ziri kuza zigahita zitwara abantu, mbese zikanatungurana umuntu atarabiteguye cyangwa atararwaye ngo umurwaze. Haleluya. ariko turaririmbye ngo wowe uri guhura nabyo ihangane. Haleluya. nawe utarahura nabyo ihangane. Gupfusha n'indwara nabwo bizagera iwacu mw'icyo gihugu ngo tuzaba mu mwuka gusa. Agahinda ntikazagerayo, umubabaro ntabwo uzagerayo, ibibazo ntabwo bizagerayo, intambara ntizizahagera. Ni abanyamujinya bazabayo, ni abanyeshyari bazabayo, ni abanyabibazo bazabayo. Icyo gihugu cyo kwa data. Haleluya. ngo tuzibera mu mwuka gusa. Imana yacu nishimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Haleluya. Twumva uburyo kuba mu mwuka ari ibintu bitwibagiza ibyo mu isi. Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Mariko. Turasoma Mariko ibice 3, dusome kuva ku murongo wa 31, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditse ngo bene wabo wa Yesu, maze nyina na bene se baraza bamutumaho ngo aze, bahagaze hanze. Abantu benshi bari bicaye bamugose, baramubwira bati nyoko na bene so bari hanze baragushaka. Nawe arababaza ati mama ninde na bene data ni bande? Abararanganyamo amaso abari bicaye impande zose bamugose, arababwira ati dore mama na bene data. Umuntu wese ukora ibyo Imana ishaka niwe mwene data, niwe mushiki wanjye, niwe mama wanjye. Amen. Dusomye ijambo ryiza cyane, ijambo rikomeye. Haleluya. Hanyuma intego y'iri jambo iravuga ngo bene wabo. Haleluya. Bene wabo wa Yesu ni bande? Mbese hari umuntu wabasha kumbwira bene wabo wa Yesu? Yesu turamuzi, tumuhurizaho. Ariko hari igihe kimwe Yesu ngo yari ari mu rugendo ajya kuvuga ubutumwa ahantu, amaze ngo kwicara arinjira muri uru rusengero. Hanyuma ngo abantu baramugota ari kubabwira ijambo ry'Imana. Abantu bamugota ari gukiza indwara, abantu bamugota akora ibitangaza, abantu bamugota bumva amagambo yavugaga. Kuko ahantu hose yabaga ari yakundaga kuvuga amagambo meza, yakundaga kuvuga amagambo y'ubwenge, amagambo ahumuriza. Kandi abantu bazaga kumureba bamuvagaho bamugize ikintu bamukuraho. Vuga ngo uyu mwanya nanjye ngira ikintu nkora kuri Yesu. Haleluya. Nuko ngo arangije ageze hagati ari ku murimo wa papa we, ari ku murimo w'Imana, ari kubwiriza. Ageze ahantu yarageze ku ntego nziza, wenda abantu batangiye kwihana. Hanyuma ngo mama we abaje kumurebana bene se. Bageze hanze ngo nuko bamutumaho ngo naza basange hanze.
babibwiye Yesu, haravuga ati ntabwo nasiga umurimo wa data, ntabwo nasiga uyu murimo ngo ngiye kwitaba mama na bene data. Arangije ngo abantu bari barahari kubwiriza abararanganyamo amaso, harababaza ngo mbese bene wacu ni bande, mama wanjye ninde? Arangije arababwira ngo mama wanjye, haleluya, ni umuntu ukora ibyo data ashaka. Mushiki wanjye ni umuntu ukora ibyo data ashaka, haleluya. Harababwira ngo bakuru banjye cyangwa bene mama ni umuntu ukora ibyo data ashaka, haleluya. Hanyuma akomeza umurimo w'Imana. Muri iyi minsi turi guhura n'ibintu bikaduca intege, tukarekura umurimo w'Imana, ariko Yesu bamuhamagaye gato ngo abasange hanze, yanga gusohoka kugira ngo adasiga umurimo w'Imana akazamo icyuho, ariko twe turi kuwusiga tukigendera. Ndagira ngo mbwire umuntu wese udukurikiye, uwabonaga ko umurimo w'Imana ari gucika intege, yongera asaba imbaraga zigaruke mu murimo, haleluya. Umuntu wabonaga ko yamaze igihe asenga akaba abona bitari kugenda neza, acitse intege, niyongera akomerezeho, yongera ashishikare. Umurimo w'Imana nta gahunda yo kuwusiga. Yesu yananiwe gutera intambwe ngo aze kwitaba mama we, arangije ahita avuga ko aba bantu bari kumwe kuko bari gukora ibyo se ashaka, aribo babaye bagiye mu cyimbo cya mama we bakajya mu cyimbo cya bene se. Mbese muri iyi minsi uri gukora umurimo w'Imana gute? Mbese ntabwo uri kuwuta? Mbese uri gushumba ute? Mbese itorero ryawe uri kubona uri kuriyobora nk'umuntu uzaribazwa? Mbese bimeze gute? Haleluya. Ndagira ngo umuntu wari warataye umurimo yongere yihane. Umuntu wari warazimije impano yari afite muri we yongera ayirebe. Hari wari ufite iyo guhugura, hari wari ufite iyo gusura abarwayi, hari wari ufite iyo gutanga, hari wari ufite iyo kuganiriza abantu bakagaruka kwa Yesu, hari wari ufite iyo kubwiriza, hari wari ufite iyo kuririmba. Reka impano zacu, haleluya, twongere duhagararemo neza. Reka umuntu wese ahagararemo neza, kuko Imana ije kureba ibiro bya buri muntu, Imana ije gupima ibiro bya buri muntu wese. Yesu yanze gusiga umurimo ngo asuhuze abari bari hanze, kandi barabe ku ruhande rw'umubiri nta muntu wari kumurutira mama we wamubyaye bagahungana bakabana, ariko yaravuze ngo mama kakanya n'uyu uri gukora iby'Imana ishaka. Umuntu wese yongera agaruke mu mwanya akora iby'Imana ishaka. Natwe izatugirira ibambe, natwe izatugirira neza, natwe izatuba hafi, natwe izahirika imisozi yanze guhirima. Kandi abantu bagufataho ijambo, Yesu niwe wenyine ufataho umuntu ijambo, abandi barabeshya. Upfa kuba ukora iby'Imana ishaka, nta yindi gahunda. Uri mushiki wa Yesu, haleluya. Uzarebe mushiki w'umuntu mwisaba yubashywe. Niyo mugiye gukora ubukwe ureba ukuntu umusaza w'umuntu ari umusohora, ngaho reba uri mushiki wa Yesu. Nta kindi kizaguhuza na Yesu ngo ube mushiki we, nta kindi kizaguhuza na Yesu ngo ube mama we. Gahunda ni ugukora iby'Imana ishaka. Imana itugirire neza. Waba udukurikiye wari umaze gucika intege, Imana igusubize imbaraga mu bugingo, ugume ku murimo w'Imana utawurekura na gato, udateshuka. Imana izaguhemba. Turangirije muri Mariko ibice 4 umurongo wa 9. Haranditse ngo arababwira ati ufite amatwi yumve niyumve. Yiherereye abari kumwe nawe n'aba 12 bamusobanuza iby'uwo mugani. Arabasubiza ati mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana, ariko abo hanze byo babibwirirwa mu migani ngo kureba birebere ariko be kubibona, no kumva babyumve ariko be kubisobanukirwa. Amina. Hanyuma Yesu ngo arababwira ngo haleluya, arababwira ngo ufite amatwi niyumve. Haleluya. Imana ivuganye natwe kuri uyu murongo. Uravuze ngo ufite amatwi niyumve. Yesu arangije abwira abigishwa, baragenda baramusanga baramubaza, mwigisha, ijambo uvuze ntabwo turisobanukiwe kuko warivuze mu migani, wavuze ngo ufite ugutwi niyumve. Arangije arababwira ngo mwe mwigira ikibazo, ndabasobanurira kuko mwahawe kumenya ubwenge bw'ubwiru bw'Imana.
ngo ariko abo hanze ntabwo bafite ubwo bubasha, ntabwo bafite izo mbaraga zo kumenya ubwenge bw'ubwiru bw'Imana, ngo niyo mpamvu bamwe batazabyumva abandi bazabibona ntibabashe kubisobanukirwa, ariko mwebwe mufite ibanga ryo kubasha kubisobanukirwa. Abantu bahawe kumenya ubwenge bw'ubwiru bw'Imana batere haleluya. Oh haleluya, haleluya. Abantu bahawe kubisobanukirwa nibikomeze, abantu bahawe kubimenya nibamenye aho ibihe biri, nibamenye ibihe tugezemo, nibamenye umwanya bagezemo wo gusenga. Abantu bahawe kubimenya, Imana iri kuvugana namwe ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka ari kuvuga. Haleluya. Ariko abo hanze ntabwo bazabimenya, ariko babandi bamenye bahawe kumenya ubwenge bw'ubwiru bw'Imana bazabimenya. Uyu mwanya cyangwa uyu munota waba ufite amakuru, waba ufite amakuru, waba ufite amatwi, waba ufite amaso, ariko ngo ufite amatwi niyumve. Haleluya. Kandi abashe gusobanukirwa. Imana ihabwa icyubahiro. Reka dusenge Imana, ariko umuntu wese aho yavuye yongere ahaguruke. Haleluya. Umuntu wese aho yavuye yongere yisubiremo imbaraga. Umuntu wese aho yavuye yongere amenye ko tuzataha igihugu kitabazwamo izuba, kitabazwamo umwijima. Yesu niwe tabaza. Imana ihabwa icyubahiro. Waba ugize ikifuzo, reka dusenge Imana kugira ngo abashe gukora ibyo Imana ishaka, be mushiki wa Yesu, be mama we, kandi ubashe guhishurirwa iby'ubwenge bw'ubwiru bw'Imana. Reke kuba nk'abanyamahanga bazabimenya mu migani ariko ntibabashe kubisobanukirwa. Imana twishimire. Reka dusenge Imana. Urakoze mwami wanje, urakoze kubw'ijambo ryiza uduhaye. Uratubwiye ngo mama wawe nukora ibyo Imana ishaka, mushiki wawe na mwene so nukora ibyo Imana ishaka. Uratubwira ngo kandi ufite amatwi niyumve, twemerera udusobanurire, kandi twemerera umuntu wese ube mu ruhande rwe. Isa turakunezererewe Mana, fasha udukurikiye kwagukeneye akubone, fasha aho hirya no hino kwagukeneye akubone. Turaguhamagaye Mana, ururuka kubana natwe, ururuka kutuganiriza, ururuka kutubera Imana, kandi ururuka kutwigaragariza. Tugushimiye ibyo ukoze byose, tukuragije ibisigaye mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen. Amen.